Ese wari uzi ushobora gukora logo nziza iri ku rwego rwo hejuru kandi ukoresheje telefone nta kintu gito bigusabye? Abantu benshi batakaza amafaranga bahereza abantu ngo bakore logo bashyira kuri social media zabo, ugasanga barimo barapfusha amafaranga ubusa, kandi mu by'ukuri ari uburyo wakora logo nziza ukoresheje telefone nta kintu gito bigusabye. Muri iyi video ngiye kwereka uburyo bwiza wakora logo ukoresheje telefone yawe, maze uploadinga kuri social media zawe, maze social media zikaba zisa neza cyane, maze social media zawe zikazamuka mu gihe gito kuko ziba zigaragara neza nkaho uri umusirimu nta kintu gito bigusabye. Turetse urubyinshi reka nkwereke uburyo wabikoramo. Ariko nyabura mbere kugira ngo ukomeze liking iyi video, ukore subscribe buri muterayikana, ufite ikintu ushaka kumenya cyanyunganizi ubisigaho muri comment ndahita nkusubiza. Rero kugira ngo bashe gukora logo nziza ijyanye n'ibyifuzo byawe bigusaba ko ufite application ikora logo nziza kandi ikora logo ziri ku rwego rwo hejuru. Iyo kwereka iyi application nkwereka n'uburyo wayikoresha ukora logo nziza bitewe n'ibyifuzo byawe. Rero iyi application urayibona gute? Kugira ngo uyibone nta kintu uzakora uzafungura application ya Google Play Store yawe cyangwa App Store, usa nawe ukoresha imashini ushobora kuyibona mu mashini yawe kuko ni ibintu byoroshye cyane. Ni application irakoramo neza 5/5. Rero Google Play Store yawe ngiyo uzayifungura nguku. Ukimara kuyifunguza tuza muri search hano, muzi ukimara kuza muri search hano muzi nta kintu uzahita ukora, tuza muri search hano hejuru. Ukimara kuza muri search hejuru nta kintu uzahita ukora, uzahita wandikamo PixelLab, uzabyandika nguku. Ukimara kubyandika nguku nta kintu uzahita ukora, uzahita ukora search gakeya utegereze. Ukimara gutegereza uzahita ujya kwita base nguku, nta kintu uzahita ukora, uzahita westare application ishyizeho dufresh uzayikora nguku yestare. Ukimara kuyestare kimara kugera muri telefone nta kintu uzahita ukora, uzahita ukora kuri open uyifungure. Iyi application ni imwe muri application nziza zikora logo nziza, zikora thumbnail, zikora ibintu bigiye bitandukanye bijyanye na design, kuko iyi application nyine iroroshye cyane kuyikoresha kandi gukora logo nyine urabikora ni mu kanya nkako guhumbya. Rero ukimara kuyestara nta kintu uzahita ukora, uzahita ukora kuri open uyifungure. Ukimara kuyifungura ifunguka imeze nguko nta kintu uzahita ukora, uzahita ukora kuri kano kantu ka okay akangaka uri kukabona uzagakoraho. Ukimara gukora nguko twe urabona ko ari logo twari twamaze gukora mu kanya. Rero reka mbanze nyikuremo kugira ngo tubashe gutangirana neza 5/5 kugira ngo tubashe gutangirana. Ubwo tuzahita dukora kuri open nguko tukimara gukora kuri open tuzahita dukora kuri kano kantu kizeho dufresh akangaka uri kukabona uzagakoraho nguko. Ukimara gukora nta kintu uzahita ukora, uzahita ukora kuri okay ahangaha uri kuhabona uzakoraho. Ukimara gukora tukwa kuri ubudomo butatu ubungubu uri kubona uzabukoraho. Ukimara gukora nta kintu uzahita ukora no handitse image size hano uri kuhabona uzakoraho. Ukimara gukora nta kintu uzahita ukora kuri kano kantu kizeho dufresh kano handitse custom hano uri kuhabona uzakoraho. Ukimara gukora nta kintu uzahita ukora no handitse YouTube thumbnail hano uri kuhabona uzakoraho. Ukimara gukora uzahita ukora kuri okay nguko uzakoraho nguko. Ukimara gukora nguko nta kintu uzahita ukora, uzahita ukora kuri kano kantu kizeho dufresh kano kantu uri kuhabona uzagakoraho. Ukimara gukora nta kintu uzahita ukora kuri kano kantu ka shape hano uri kuhabona uzakoraho. Ukimara gukora wazahita hazamo agashape kameze nguku. Hakimara kuzamo agashape nguku ikoze kuri kano kantu kizeho dufresh akangaka uri kukabona, urabona ko nguku turi kwigabanya nguku. Hanyuma akazana nguku buri kuyongera. Ni nguko ikoze kuri kano kantu ko hejuru ngaka nano buri kwizamura ijyana ruguru nguku. Ndakiye kuri kubona neza 5/5. Tuno turi hasi mu mpande nyine tuno icyo dusobanuye yuko akozeho kuri ujyana hirya buri kwigabanya cyangwa kuyongera bitewe n'uburyo ubishakamo. Ubwo rero natwe tuzakaringanizamo neza bitewe na logo dushaka gukora, uzakaringanizamo neza nguku. Wenda nk'uburyo reka dufatire nguku bikemara kumera nguku nta kintu uzahita dukora, tuzazamura gakeya twihanganye, uzazamura nguku. Ukimara kuzamura nta kintu uzahita ukora kuri kano kantu kizeho dufresh uzakurura gakeya wihanganye, uzakururaho ukurure. Ukimara gukurura wenda bikimara kumera nguku nta kintu uzahita ukora, uzazamura gakeya wihanganye, uzamure gakeya wihanganye. Ukimara kuzamura hano uzahita uhabona amabara nguku we nta kintu uzahita ukora, uzahita ukora kuri kano kantu kizeho dufresh hano hantu kuhabona uzakoraho. Ukimara gukora nguku nta kintu uzahita ukora, uzahita uhitamo ibara ushaka gukoresha kuri logo yawe. Twebwe rero reka dufatire kuri ringi uzarikoraho nguku. Ukimara gukora nta kintu uzahita ukora, uzahita ukora kuri kano kantu kavi akangaka uri kukabona. Ukimara gukora nguku uzahita ukazuminga nyine ugashyiremo neza ku buryo kazaba kameze neza 5/5 bitewe na logo yawe nyine uko ushaka iza kuba imeze 5/5. Ukimara gushyiramo nguku nta kintu uzahita ukora, uzahita ukora kuri kano kantu ka copy akangaka uri kukabona uzagakoraho. Ukimara gukora akangaka uzagakura nguku karinganize neza nguku. Usa nguku urabona yo karinganiye nguku urabona nyine kutapfa kumenya ahantu karinganiriye. We nta kintu uzahita ukora, uzahita ukora kuri kano kantu ka edit hano uri kuhabona uzakoraho. Ukimara gukora nta kintu uzahita ukora, uzazamura gakeya wihanganye. Ukimara kuzamura nta kintu uzahita ukora, uzahita ukora kuri kano kantu kizeho dufresh uzagakoraho. Ukimara gukora uzahita uhitamo umweru cyangwa icyatsi bitewe n'uburyo ubyifuzamo. Twebwe na nk'uburyo reka duhindura umweru nguku. Ukimara guhindura umweru nta kintu uzahita ukora, nyine uzahita ukaza nyine ukaringanizemo neza 5/5.
uzakaringanizamo nyine bitewe n'ibyifuzo byawe. Twebwe wenda nk'urugero reka dufatire nguku nguku, uzakaringaniza bitewe n'uburyo ubishakamo. Twebwe wenda nk'urugero reka dufatire nguku nguku, ubona kubona wabisetinze neza nta kintu uzahita ukora kuri kano kantu ushyizeho udufureshi kangaha kari kukabona. Ukimara gukora uzahita ukora ahangaha ushyize udufureshi nanone uzakoraho. Ukimara gukora uzahita uvivura tuno tuntu ushyizeho udufureshi, utungutu uzatuvivura nguku nguku. Ukimara kutuvivura uzahita ukora kuri kano kantu ushyizeho udufureshi, uhita ukora kuri OK nguku nguku. Ukimara gukora kuri OK uzahita ukora kuri kano kantu nanone uzagakoraho. Ukimara gukora uzahita utambikisha muri tuno tuntu ushyizeho udufureshi, utungutu uzatambikisha utambikisha. Ukimara gutambikisha nta kintu uzahita ukora kuri kano kantu kwa eraza ahangaha uri kuhabona uzakoraho. Ukimara gukora nta kintu uzahita ukora, uzahita uvivura kano kantu ushyizeho udufureshi uzakavivura nguku nguku. Ukimara kukavivura urabona ko ryabara tumaze kongeraho mu kanya, urabona ko rise riva nguku nguku. Ikimara kuva nguku nguku nta kintu uzahita ukora, kano kantu ushyizeho udufureshi akangaka uzahita ugakurura nyine ukazane muri 0 nguku nguku, kugira ngo rino barusiganyirize kuba rimeze neza 5 kuri 5. Ndakeka uri kuyibona. Rero ukimara gukura ubona ibara ryawe rigaragara neza bitewe n'ibara wahisemo, nta kintu uzahita ukora kuri kano kantu kavi akangaka ari kukabona uzagakuraho nguku nguku. Ukimara gukora reka nzamure cyangwa reka tuno tuntu ukoze kuri kano kantu ushyizeho udufureshi, kano kantu ushobora kuba wayitambikisha nguku nguku, urabona ko tuyitambikishije nguku nguku. Hanyuma ukoze kuri kano kantu ushyizeho udufureshi, kano kantu nanone ubu uri kuyigira nini, uri kubibona nguku nguku, urabona ko tuyigize kanini nguku nguku. Ubwo nyine uzajya uringaniza ukoresheje tuno tuntu tubiri maze kukwereka kugira ngo ubashe kubikora neza 5 kuri 5. Rero ukimara kubiringaniza nguku nguku nta kintu uzahita ukora. Ukimara kugashyiramo hagati nta kintu uzahita ukora, uzasikorera muri tuno tuntu tungutu ushyizeho udufureshi uzahita ukora kuri kano kantu ka copy. Ukimara gukora kuri copy kano kantu uzakazamura nguku nguku, uhita ukora kuri kano kantu ubundi maze kukwereka ugatambikishe nguku nguku. Ukimara kugatambikisha nguku nguku nta kintu uzahita ukora, uzahita ukaringaniza neza 5 kuri 5. Uzahita uzukaringanize kuri kano kantu kangaka shyizeho udufureshi uzakaringaniza nguku nguku, uzakazana ukaringanizeho nguku nguku. Ukimara ukaringaniza neza ubona bihura neza nta kintu uzahita ukora, ubona bihura neza 5 kuri 5 uzahita ukora kuri kano kantu shyizeho udufureshi, kano kantu uri kukabona uhita ukora kuri kano kantu nanone uhita uvivura tuno tuntu tubiri nguku nguku. Ubu tuno tuntu tubiri tumaze kuvivura nguku nguku, tutuvivuye nguku nguku kugira ngo tubashe kudufatanya kugira ngo nitudukoraho tutaza kwinyeganyiza nyine tugatandukanya. Ukimara kutuvivura nta kintu uzahita ukora, uzahita ukora kuri kano kantu shyizeho udufureshi uhita ukora kuri OK. Ukimara gukora kuri OK uzahita ukora kuri kano kantu ka baka. Ukimara gukora baka gakira nyine urabona ko katera nyine kabaye akantu kamwe nguku nguku, urabona ko iyo tukagize kanini cyangwa tukakagira gato urabona nyine ko nyine kaba kafatanye neza 5 kuri 5. Rero uzakaringanizamo neza bitewe n'uburyo ubyifuzamo. Ukimara kukaringaniza nta kintu uzahita ukora, uzahita ukora kuri kano kantu ka copy nanone akangaka ari kukabona uzagakoraho nguku nguku. Ukimara gukoraho nguku nguku nta kintu uzahita ukora, uzahita ukora kuri kano kantu shyizeho udufureshi, kano kantu uri kukabona. Hanyuma ugakatishe neza 5 kuri 5 ukaringanizemo nguku nguku. Hanyuma uhita ugakurura ugashyiremo hano hagati ukaringanizemo neza ku buryo nyine logo yawe iza kuba imeze neza 5 kuri 5. Uzakaringanizamo neza witonze. Ukimara kubona wakaringanijemo neza 5 kuri 5 urabona nyine ko kameze neza, urabona ko nubwo yaba ari logo imeze nguku nguku urabona ko yaba ari logo nziza nyine, urabona ko kano kantu ari keza cyane. Ukimara gukaringaniza nguku nguku nta kintu uzahita ukora, uzahita ukora kuri kano kantu nanone uzagakoraho. Ukimara gukora uzahita ukora kuri kano kantu shyizeho udufureshi. Ukimara gukora n'ubundi uzahita uvivura tuno tuntu shyizeho udufureshi, utungutu uri kutubona uzatuvivura. Ukimara kutuvivura uzahita ukora kuri kano kantu, uhita ukora kuri OK. Ukimara gukora kuri OK uzahita ukora kuri kano kantu nanone, urabona nyine ya logo yacu tubashije kuba twayiteranya nyine, urabona ko yinyujunguje nguku nguku nyine ibasha kwizunguza yose atagena igipande kimwe ukini gisigara. Rero uzayiringanizamo neza 5 kuri 5 bitewe na buryo uyishakamo. Twebwe na nk'urugero reka dufatira hanga, ukimara gufatira hanga nta kintu uzahita ukora. Hano ushobora kuyirekera nguku nguku ukajya uyikoresha imeze nguku nguku, ariko biba byiza ushyizemo ifoto yawe cyangwa ugashyiramo amagambo bitewe n'uburyo ubishakamo. Reka nkwereke uburyo washyiramo amagambo, nkwereke n'uburyo washyiramo ifoto uba ukeneye kubikora neza 5 kuri 5. Reka manze nkwereke uburyo washyiramo amagambo, nkwereke n'uburyo washyiramo ifoto mu kanya nk'ako guhumbya. Rero ushaka gushyiraho amagambo nta kintu uhita ukora kuri inyuguti ya A, iyi ngiyi ishyizeho udufureshi, iyi ngiyi uri kuyibona uzayikuraho nguku nguku. Ukimara kuyikora uzahita ukora kuri kano kantu ka text hano uri kuhabona uzakoraho. Ukimara gukora uzahita ukora kuri kano kantu ka edit hano uri kuhabona uzakoraho. Ukimara gukora hano amagambo uzahita uyasiba nguku nguku, uzasiba gake wihanganye. Ukimara kuyasiba nta kintu uzahita ukora, uzahita wandikamo izina ryawe. Ushobora kwandikamo inyuguti itangira ku izina ryawe ukayandikamo rimwe cyangwa ari 2 cyangwa ari 3 bitewe n'uburyo ubishakamo. Ushobora no kwandikamo amazina yawe yose bitewe n'uburyo ubishakamo. Ushobora no kwandikamo amazina ya company yawe bitewe n'uburyo ubishakamo, bitewe nyine na logo ushaka gukora. Ariko twebwe reka twandikemo Etienne Tech yenda nk'urugero kugira ngo nyine mubashe kubyumva neza 5 kuri 5. Ubwo tuzandikamo Etienne Tech.
ubwo uzabyandika nk'uko ukimara kubyandika nk'uko nguko uzahita ukora kuri kano kantu ushyizeho dufresh, kano kantu uri kukabona, aka ngaka uri kukabona ugakozeho nk'uko nguko urabona ko bita bijya mu nyuguti ntoya, bakongera gukora nk'uko nguko bigahita bijya mu nyuguti nkuru, ndakiye kuri kubibona neza 5 kuri 5. Rero ukimara kubona byanditse neza nta kintu uzahita ukora kuri kano kantu ka okay, aka ngaka uri kukabona uzagakoraho. Ukimara gukora nta kintu uzahita ukora, uzahita uyakurura nk'uko nguko, ukimara kuyakurura nta kintu uzahita ukora, uzahita usikorenga muri tuno tuntu ushyizeho dufresh utungutu turi kutubona, uzasikorenga utambikisha nk'uko nguko, uzatambikisha gake gake wihanganye. Ukimara gutambikisha nta kintu uzahita ukora, uzahita ukora kuri kano kantu ka size hano uri kuhabona uzakoraho. Ukimara gukora nta kintu uzahita ukora, uzahita ukurura kano kantu ugakuriye nk'uko nguko uri kubigira bini, hanyuma ugakura ugabanya nk'uko nguko ukaba uri kubigira bitoya nyine bitewe n'uburyo ubishaka. Ubwo nyine uzabigabanya nyine kugira ngo bibashe kujyamo neza 5 kuri 5, kugira ngo bibashe kuba bigaragara neza. Yenda nk'urugero reka dufatire nk'uko nguko, uzahita uza ubiringanizemo neza 5 kuri 5. Reka twongere tugabanyeho gatoya, ubwo tuzagabanyamo gakeya. Ubwo nyine nawe uzabiringanizamo neza 5 kuri 5, ubikurure ukazane hagati na hagati. Wenda nk'urugero reka dufate yenda hagati na hagati nk'uko nguko. Urabona ko amagambo yacu twanditsemo nk'uko nguko, uzayakuraho nk'uko. Ukimara kuyakora nta kintu uzahita ukora, nanone uzatambikisha muri tuno tuntu tungu tushyizeho dufresh, utambikishe nanone. Iyo ukoze kuri kano kantu ka size nyine uri kongera uburyo agaragara, nabikweretse neza 5 kuri 5. Nanone wongere utambikishe uhita ukora kuri kano kantu ka fote hano uri kuhabona, uzakoraho. Ukimara gukoraho uzategeza gake wihanganye. Ukimara gutegereza uhita ubona nyine amakara agiye atandukanye, ushobora kuba wabihindura nk'uko nguko amagambo yawe, ushobora kuba wafatira kuri aya ngaya nyine. Urabona ko dukoze nk'uko nguko nyine bigenda bihinduka nyine, ushyira kuri fote nyine bihuye n'ibyifuzo byawe. Twebwe na nk'urugero reka dufatire kuri iyi fote iyi ngishyizeho dufresh, uzayikora nk'uko nguko. Ukimara kuyikora uzahita ukora kuri okay. Urabona ko nyine fote yacu dushyizeho, urabona ko ari fote nziza cyane nyine, urabona ko bigaragara neza 5 kuri 5. Ukimara gushyira kuri fote nta kintu uzahita ukora, uzahita usikorenga muri tuno tuntu nanone, uscrolling uhita ukora kuri kano kantu ushyizeho dufresh, kano kantu uri kukabona uzagakoraho. Ukimara gukora nk'uko nguko ushobora kuba wahindura nyine uburyo bigaragaramo nyine, ugahindura ibara, niba ari umweru ukaba wahindura yenda nk'icyatsi, ukaba wahindura ibara nyine ry'izina ryawe nyine bitewe n'uburyo ubishakamo nyine, bitewe n'amahitamo yawe. Urabona ko turi kubihindura nk'uko nguko. Ubwo nyine urahindura nyine ukagera ku ibara wifuza, iyo ugezeho nk'uko nguko uhita uryemeza nyine, ukabasha kuba warikoresha neza 5 kuri 5. Twebwe na nk'urugero reka dufatire ku mukara nk'uko nguko. Ukimara guhitamo umukara nk'uko nguko, uzahita dukora kuri kano kantu kavi, aka ngaka uri kukabona uzagakoraho nk'uko nguko. Ukimara gukora uzahita utambikisha muri tuno tuntu ushyizeho dufresh hano hantu uri kuhabona, uzatambikisha gake wihanganye, utambikishe. Ushaka gushyira background ku magambo yawe kugira ngo amagambo yaze kuba yanditse kuri background, bitugura kuri kano kantu ka background hano uri kuhabona, ukoraho nk'uko nguko. Ukoze usanga kano kantu ugafunze nta kintu uhita ukora, uhita ugafungura nk'uko nguko. Iyo ugafunguye nk'uko nguko urabona ko rya zina ryacu, urabona ko hajeho background, ariko background ijeho n'umukara cyane. Rero nta kintu uhita ukora, tuzamura gake wihanganye urazamura. Ukimara kuzamura hano uhita wabona amabara menshi agiye atandukanye, we nta kintu uhita ukora, uhitamo ibara ushaka gukoresha. Ushobora guhitamo ubururu, ushobora guhitamo umweru, ushobora guhitamo nyine icyatsi, ushobora guhitamo umukara nyine, ushobora guhitamo nyine bitewe n'ibyifuzo byawe nyine. Hano uhitamo bitewe n'ikintu ukunda, cyangwa bitewe n'ibara ukunda, bitewe n'uko logo yawe uyishaka nyine, bitewe n'ibyifuzo byawe nyine. Urabona ko ari ibintu byoroshye cyane. Hano nyine uhitamo ibara nyine bigendanye n'ibyifuzo byawe nyine, ndi kukwereka uburyo wajya ubihitamo neza 5 kuri 5. Twebwe na nk'urugero reka dufatire kuri ribara nk'uko nguko. Tukimara kubona bihura neza 5 kuri 5, iyo ukoze kuri kano kantu ushyizeho dufresh hano hantu, uri kukaringanizamo neza 5 kuri 5 akabara kawe. Hano munsi tugakururaho gakeya tukaringanizamo neza 5 kuri 5. Ukimara kubona biringaniye neza nta kintu uhita ukora kuri kano kantu kavi, aka ngaka uri kukabona. Iyo ukoze kuri kano kantu kavi nta kintu uhita ukora, uratambikisha muri tuno tuntu ugahita ukora kuri kano kantu ushyizeho dufresh, kano kantu uri kukabona, ugakora nk'uko nguko. Ugakoze nk'uko nguko usanga hafunze nta kintu uhita ukora, uhita ugafungura nk'uko nguko. Ukimara kugafungura tuzamura gake wihanganye. Ukimara ukazamura nyine ushaka ko izina ryawe riba rigaragara neza 5 kuri 5 nyine, hano ushobora kuba wahitamo nyine bitewe n'ibyifuzo byawe. Yenda nk'urugero urabona iyo duhisemo nk'uko nguko nyine, urabona ko hajeho nyine akabara ku izina ryacu nk'uko nguko nyine, wowe ugenda uhitamo bitewe n'ibyifuzo byawe, bitewe na logo ushaka nyine. Urabona ko ari ibintu byoroshye cyane. Hano nyine uhitamo bitewe n'amahitamo yawe, bitewe nyine n'ibyifuzo byawe. Uratambikisha gake nyine ugahitamo ibintu bikunyuze neza 5 kuri 5. Yenda reka dufatire wenda hano ku mweru, wenda naribe duhite dukora kuri kano kantu kavi, aka ngaka uri kukabona uzakora nk'uko nguko. Ukimara gukora nk'uko nguko nta kintu uzahita ukora, urabona ko logo yacu imeze neza 5 kuri 5. Iyo dukoze kuri kano kantu ushyizeho dufresh, kano kantu uri kukabona ugakora nk'uko nguko, urabona ko ya logo yacu nyine imeze neza 5 kuri 5 nyine. Urabona ko izina twaryadinzemo neza nk'uko nguko. Niba ari izina wahisemo ryawe nk'uko nguko uzaryandikamo
bitewe n'ibyifuzo byawe. Urabona ko ari ibintu byoroshye cyane. Noneho nawe ushaka gushyiramo ifoto, reka nkwereke uburyo washyiramo agafoto kawe kugira ngo logo yawe ize kuba imeze neza kandi irimo n'agafoto kawe. Rero kugira ngo bikore nta kintu uzakora, indi jambo ryacu reka tugigize ku ruhande nguku. Ubu urarikura nyine ukaba urishyize ku ruhande, warangiza ugahita ukora kuri kano kantu ko guteranya akangaka ukabona ugakoraho nguku. Ukimara gukora nta kintu uzahita ukora, uzahita ukora kuri kano kantu ka from gallery hano uri kuhabona, uzakoraho. Ukimara gukora uzahita ubona amafoto ufite muri gallery telefone yawe, uzahitamo ifoto ushaka gukoresha kuri logo yawe nyine bitewe n'ibyifuzo byawe. Ubu natwe tuzayishakamo gakeya twitonze, ngo tuzayishaka gake. Yenda nk'urugero reka dufatire kuri iyi ngiyi, uzayikoraho nguku. Ukimara kuyikora nta kintu uzahita ukora, uzahita ukora kuri kano kantu ka done. Ukimara gukora kuri done uzahita izamo nguku. We nta kintu uzahita ukora, uzahita ukora kuri kano kantu ka save. Kano kantu uri kukabona uzagakoraho nguku. Ukimara gukora nguku ifoto izahita izamo nguku. Uzazamura gakeya wihanganye. Ukimara kuzamura uzahita ukora kuri kano kantu kizeho dufresh nyine ubashe kuyigabanya nyine kugira ngo ibe ari ntoya cyane nyine kugira ngo ibashe kujyamo neza 5x5. Urabona ko tukagize gatoya neza. Ukimara kuyiringaniza neza 5x5 nguku uri kubona ko ifoto yacu iriho neza 5 ku kandi nyine urabona ko imeze neza 5x5. Gusa nk'uko uri kubireba urabona ko ifoto yacu nyine bagira ngo iri kuri logo nyine inyuma, urabona ko bigaragara. Rero kugira ngo bishe nta kintu uzahita ukora kuri kano kantu kizeho dufresh. Ukimara gukora nta kintu uzahita ukora, uzahita ufata ya foto yawe ugumisheho, uzakoraho nguku ugumisheho. Ukimara kugumishaho uzahita umanura gakeya wihanganye utuza ushyire hano munsi nguku. Itukora kuri kano kantu n'ubundi shyizeho dufresh agakoraho nguku. Ukimara gukora nguku urabona ko ifoto yacu noneho yinjiyemo imbere, urabona nyine ko yagiye nyine inyuma robo neza 5x5. Hano uzabiringaniza neza 5x5, urabona ko birimo neza nyine akantu ku kanya, urabona ko logo yacu imeze neza. Hanyuma ushaka gusiba no magambo nta kintu itukora, ituyakoraho nguku yakoze nguku. Itukora kuri kano kantu ka delete, uhita ukora kuri wo, urabona ko avuyemo nguku. Urabona logo yacu tumaze gushyira agafoto nyine, urabona ko ari akarogo keza cyane 5x5. Gusa nyine ntago birarangira, reka nkwereka n'akandi kantu k'ubwenge ukwiye kubanza kumenya gukora neza 5x5. Wenda nk'ugiye uzahita ufata kuri ya foto yawe ikoreho nguku. Ukimara kuyikora uzatambikisha muri tuno tuntu ushyizeho dufresh, uzatambikisha itukora kuri kano kantu ushyizeho dufresh. Kano kantu uzagakoraho nguku. Ituvivura kano kantu. Ukimara kukavivura nyine hano uzasanga amabara menshi agiye atandukanye. Ushobora gushyiraho nyine akantu nyine bitewe n'ibyifuzo byawe, uzagashyiraho nguku. Wenda nk'urugero reka dufatire kuri aka ngaka, kano kantu kure kano kantu ushyizeho dufresh hano uri kukongera nguku. Hanyuma wagabanya nguku ukaba uri kukagabanya neza 5x5. Urabona ko nyine tukagabanyije nguku. Ukimara kugabanya nta kintu uzahita ukora, uzahita ukora kuri kano kantu kavi. Hanyuma nanone uhita ukurura ya nuza yawe, ya logo yawe amaze gukora, uze nanone uhita uyiringanizaho neza 5x5. Urabona ko isi iringaniraho neza akantu ku kandi neza cyane nyine. Urabona ko ari ibintu byoroshye cyane, urabona ko logo yacu ibashe kuba imeze neza 5x5. Kandi urabona ko twashyizemo ifoto yacu, twashyizemo na kwese uburyo washyiramo amagambo ushaka kuyashyiramo, none dushyizemo biri kimwe cyose. Urabona ko logo yacu imeze neza 5x5. Hanyuma ushaka kuyifatanya nta kintu itukora kuri kano kantu ushyizeho dufresh. Hanyuma ukahita ukora kuri kano kantu nanone akangaka uri kukabona ugakoraho, ukavivura tuno tuntu. Warangiza ukahita ukora kuri kano kantu, ukahita ukora kuri okay nguku. Warangiza ukahita ukora kuri kano kantu. Urabona ko logo yacu yafatanye nguku. Urabona ko ari ibintu byoroshye cyane. Rero logo yawe ushobora kuba wayikoresha nguku cyangwa hindura background. Hanyuma ushaka guhindura background nta kintu itukora kuri kano kantu ushyizeho dufresh. Kano kantu uri kukabona, ukahita ukora kuri kano kantu nanone akangaka uri kukabona ukoraho nguku. Ukoze nguku itukora kuri kano kantu nanone. Ukoze nguku hano ushobora kuba wahindura background nyine. Urabona ko ari ibintu byoroshye cyane. Urabona hano tuyihinduye umweru, tuyihinduye icyatsi, tuyihinduye umukara. Ubwo nyine uzahitamo nyine ibara bitewe n'ibyifuzo byawe nyine. Urabona ko harimo amabara menshi cyane. Yenda nk'urugero reka dufatire kuri aka ngaka, uzagahitamo nyine bitewe n'ibyifuzo byawe. Cyangwa reka dufatire ku mukara, ariko umukara ntago ari mwiza. Yes, reka dufatire kuri ibara nguku. Ukimara kubona warishimye uhita ukora kuri kano kantu kavi. Ukimara gukora kuri kano kantu kavi nta kintu uhita ukora, ushaka kuyishyira muri telefone yawe nyine wabyujemo neza. Nakwese uburyo washyiramo amagambo, mwereka uburyo washyiramo ifoto nyine ubona wabisetinze neza nta kintu uhita ukora. Ushaka kuyishyira muri telefone yawe uhita ukora kuri umudomo 3 ubu ngubu uri kuwubona. Ukimara gukora nguku nta kintu uhita ukora kuri kano kantu ka export image hano uri kuhabona, ukoraho nguku. Ukimara gukora nguku nta kintu uhita ukora kuri kano kantu nanone akangaka kashyizeho dufresh, ukoraho nguku. Ukimara gukora nta kintu uhita ukora kuri kano kantu ka urita hano uri kuhabona, ukoraho nguku. Ukoze nguku nta kintu uhita ukora kuri kano kantu ka save to gallery hano hantu uri kuhabona, ukoraho nguku. Ukoze nguku bya loadinga neza 5x5. Bikimara kuloadinga ifoto yawe bageze muri gallery telefone yawe nta kintu gito yabigusabye. Gusa ushobora kuyisavinga nguku ugashaka guhindura ibara nyine kugira ngo ubashe kugira logo yenda nk'eshanu zitandukaniye ku mabara. Uze guhitamo nyine ibara ryiza nyine bitewe n'ibyo wasetinzemo nyine nyuma uri kubireba muri telefone yawe. Nanone uhita ukora kuri kano kantu ushyizeho dufresh nyine ukaba wahindura ibara.
wenda nk'urugero nanone reka dufatire kuri indi bara ritari ririya twari twafatiyeho, yenda nk'urugero reka dufatire kuri iyi ngiyi tuhite dukora kuri kano kantu ka V, nanone tuhite dukora kuri umudomo butatu ngubu uri kuwubona, tuhite dukora kuri kano kantu ka export image, tuhite dukora kuri kano kantu kizaho dufresh, tuhite dukora kuri kano kantu ka urita hano uri kuhabona, tuhite dukora kuri kano kantu ka save tugarari hano hantu uri kuhabona. Ifoto yacu ibe yageze muri gallery telefone yacu, nyine urabona ko ari logo nziza kandi ijyanye n'igihe, nta kavuyo kariho, kandi urabona ko yakozwe n'umusirimu cyane. Umuntu ayibonye kuri account yawe, kuri business yawe, kandi urabona ko nyine yabona ko yakozwe n'umuntu w'umuhanga neza 5/5. Rero urabona nkweretse uburyo wakora logo, urabona ko ari ibintu byoroshye cyane. Kano kantu kagerageze kuri telefone yawe, nigakunze kuzaba muri comment mureba kakunze. Ikindi kandi nugira imbogamizi, nugira inyunganizi, nabyo bisigaho muri comment kuko ngenda hari ku bwanyu. Bageze kuri umuntu reka mbaze ngo shimire umuntu w'umugabo cyane. Ciao ciao, mugira ibihe byiza, ndabakunda cyane. Dusubire muri video ikurikira ngiyi, nzasubiza ikibazo wambaje musi muri comment. Ciao ciao.